Chérie, yakomana mwana wawe, umubyeyi wagutaye nta mubyeyi urimo, ariko humura, nzakora icyo nshoboye cyose kugira ngo ubeho, nanjye nzaharanira ukubaho kwawe, ariko uwagutaye ntazigera agira amahoro. Umwana se ntawe urahara ye mubyeyi? Si umwana nyina se hano ko batari guhinga umwana? Umwana baba bamutayera eh? Namujyana se uriya mugabo, namubwira ko namutoye uyu mwana? Mana yanjye se, nanjye ndamusiga? Mama we, ihorero kibondo ma, ariko ababyeyi b'ubu ibi koko ni ibiki? Mana we, nise iki kibondo, uko byagenda kose nta muntu wamutana iki gikapu, ndabona ari na gishya n'ifishi yiwe. Nyina se yaba yaguye he se bahu? Yewe, reka ngende, ibindi ndabimenyera mu rugo, ariko nanjye ndamutse ngutaye aha ngaha naba ndi umubyeyi gito, ariko se nzagufatane n'iyi nda mwana wanjye? Yewe, reka ngende. Harya se ubu noneho ndahibukara ko nanjye mba maze igihe kinini natahagera? Harya ubu hari mu ariko ndabona ari hano. Ni hano, nahabonye, nahibutse. Ah. Kwakira. Se barimora none. Nini umuntu atajya ahantu nabyo biba bigoye. Ndebe ko baba barimo. Abamuryango ndabakomana. Mwiriwe, mwiriwe yemwe. Se naho. Ariko nakwishisha. Ikintu se rimeze riteka hano? Uze uri kubebeta nk'utwuzere ubwo si koko ese mbona? Oya, ngwino ubanze. Usuhuza. Yesu. Ese? None se kuri kwikubita? Nikubise ute? Igihe cyose gishize, amezi ashize, ufashe umwanzuro uraza. None se sinjya kukureba, sinjya Oya. kukubona. Kazana intebe twicara. Noneho yahindutse ra, none ko yahindutse byagenze gute? Twicara. Cyangwa dutere gutya. Wicara. Amakuru yanjye si meza. Umusore wanjye byagenze gute? Ushira iki? Ibyo wankoreye urabiyobewe? None niba ibi bintu nakoze? Ni bibi, tumaze igihe kingana iki tutabonana. Naraguhamagaye, ndakwandikira kuri WhatsApp, imbuga zawe zose narazandikiye, ndakubura. Uzagaye ngo nguki? None se kuki? Ko naguhamagaye ntiwakuyeho telefone? Niba Oya. warayikuyeho, niba waranambuye? Ntabwo telefone nayikuye, telefone nayifite, barayinyibye. Biba ngombwa ko simukadi nari narisize mu Rwanda, ntabwo nari ndi mu Rwanda. Simukadi yabaruriye mu Rwanda, mbona ahantu twapisha aho narindi. Niyo mpamvu rero narakwandikiye, ndakwandikira. Wandikiye nde? Wowe kuri WhatsApp, nomero yawe bayikuyeho, imbuga zawe zose nta rubuga na rumwe ruri. None njye ndikoje nje kukureba, nase aho nabaga kutaje kubaza abaturanyi? Kuko naje kubaza abaturanyi, naje iwawe kangahe, bakambwira ko utacyaba ngo wimutse. Kuki utababajije se nomero kandi nanjye nkambavugisha? Iki? Kuki utababajije nomero? Ahubwo se kuki utashatse kuyishaka nkanjye Njye nomero nk'umugore yawe wawe wateye narayishatse. inda? Nomero yawe njye narayihamagaye. Hanyuma? Nsanga nanga iriho, ndanakwandikira ntiwansubiza. Izo njuga se? Amezi 3 yose arashize. Ntabwo iyo turufu yarya kuri njyewe n'ibibazo ncamo igihe cyose gishize, agahinda karanyuzuye, nimba mu mutima wanjye ni yose. None ngo uraza umbwira ngo warambuze, ngo wamburiye he? Njye naburiye? Ugiye kuntura agahinda. Kuki uje niba warambuze? Eh? Hmm? Niba warambuje? Naje kugushakisha kuko ndagukunda, nasize utwite aho umwana. Umwana akize, umwana akize ute? Ntawe uhari. Nawe yagiye hehe? Icyo agahinda nahuye nako, uzi umubabaro nahuye nawe muri uru rugo? Untera inda, turavugana, nakuye ati sinza kuba mu rugo, birangira unkwebye. Basize niba waranagiye n'urwo rukundo, kuki utasize umbwiye ngo ngiye gushaka imibereho, wenda nzagaruka? Ukagenda utambwira, unsigiye agahinda, ndaza ndabangata mu rugo, ubuzima Ese bumbana icyatumye bubi. ngenda ntabwo kizi? Ntacyo wigeze umbwira, nta mahoro, nta kintu wigeze umbwira, ubuzima Mu by'ukuri bumbana bubi. nta kintu Mama cyanjye ushaka arantoteza ngo namubyariye iwe, ngo abandi Ubu ngubu babyeyi nzanye ngo indezo. bambika. Ubu naje nzanye indezo, nazanye buri kimwe cyose Umva cy'umwana. chéri, Wowe tuzi ubu indezo ngubu noneho. uyizanye Tuza nyine. igihe Byabaye. cyararenze. Mbese cyarenze gute? Wiki? Cyarenze Cyarenze gute? Usura nishimye, uzi agahinda mfite? Uzi nimba nuzuye? Iyo ndezo se uyijyanye hehe? Ubu sinasize utwite? Natwite, umwana ari hehe? Umwana ari hehe? Sinasi yagiye, ese ntabwo wabyaye? Hmm? Ntabwo wabyaye? Mbega agahinda! Nshaka Mbega umwana, azana umwana. imibabaro. Ukaba ugenda uzana umwana. Ndetse n'iki? Nta mwana mfite. Ese wamushyize? Nta mwana mfite. Ndi kukuvuga ngo ndi mu gahinda, urabura kumbaza ngo bimeze bite? Uzi kuri kumbwira ngo nasize utwite ndagusiga, kandi nkaba utari kunyereka umwana, njyewe uragira ngo njyewe bigenze gute? Okay, reka twicare tuganire. Umwana wanteye inda, nza kwicara kwa mama. Mama wawe nyine, none se hari ahandi wari? Kuva natwara inda yawe nta mano nigeze mbona, nta buhumekero nigeze mbona. Naraje ndatotezwa, ndacunaguzwa, bancira mu maso, bamenaho amazi, bamenaho ibintu, sibyo? N'inzara irananyica. Ndetse uranyumva neza? Umwana ubu tuvugana nta mwana. Nanjye mu maboko yanjye nta mwana afite. Nanjye uko yagiye sinkunze. Ngo? Ngo? Yarapfuye se? Yagiye? Umwana wanjye, umwana ngo yagiye hehe? Umwana ntawe uhari. None se ari hehe? Umwana. Ariko ibintu abagore b'iki gihe mwigize ni ibiki? Ntabwo mama wanjye tubanye neza, kuko naje kubyarira iwe, sibyo? Ese si wabyaye? Kubyara ni kimwe. Ese umwana yarapfuye? No kumuhesha ikamba ni kimwe. Uri kumva ikintu ndi kukubwira? Icyanzanye ni Mama ari icyo rero. kunziza ko ngo nabyariye. Icyanzanye ni icyo. Nicuze nyine, igihe cyararenze, nicyo ndi kukubwira. Uzi agahinda mfite? Uzi igihe cyararenze? Igihe Umwana cyarengeye wanjye hehe kandi umwana ahari? Wamuburiye he? Njyewe uburyo tubanye na mama ni uburyo nyine budashobotse. Ibi bintu Itonde se. Oya, musobanurire. Kunsobanurira njyewe, urambwira ngo umwana waramubuze, umwana amaze igihe kingana iki, kuburyo umwana yagiye akabura? Mbabarira, ntuze kunzamurira isukari n'agahinda mfite ngo ukazamure. Nese urambwira ngo umwana yaburiye hehe? Umwana wanjye Wakishije nasize make aryamye. ukavuga witonze. Reka nkubwire, utareba n'urushyi ukarurya hejuru y'umwana Ese wanjye. ugenda Nagiye genda utanyeretse kumusema umwana. mubura. Umwana wajya ukamubyara se wowe, eh? Mu by'ukuri nta kintu nakoze. Wakoze iki se ahubwo? No kukureba kuri kuntera iseseme. Ariko Hejuru ariko y'umwana nemera ko wawe. naguteye inda. Wowe se urayemera? Ndayemera. Urayemera gase? Nicyo kinzanye rero, kugira ngo nyereke umwana kandi warabyaye. Nta mwana uhari. Ndetse Umwana naramubuze. Ubwo uramumishe rero, nuko musigaye mwagize ngo ntabwo mwakerekana ngo umwana. Ndaguhisha umwana se Niba ngo naraguteye bimarire? inda mu gihe cy'ibibazo, igihe ibintu bikaba bimaze kumera neza, nkabanje kureba umwana wanjye, uramuhisha, wanze kumunyereka. Nyine nanjye niyo mpamvu ndi kuvuga ngo Nicyo waje kintu igihe nkoreye. cyararenze, uje igihe cyararenze. Uramumisha. Umwana wanjye sinabwo uri kumva ibintu ndi Uyu mwana uramumisha. Wasobanukiwe ibintu ndi kukubwira? Umwana wanjye naramubuze, umwana wanjye bamunkuye mu maboko baramujyana, sinzi nanjye uburyo. Bande se bamutwaye? Mama wanjye. Mama wawe se kurusha abana? Mama wanjye. Arya abana se? Umva nyine nkubwire. None yamujyanye hehe? Mama wanjye ntabwo ashaka ko ngo uyu mwana nabyariye hano, ndumva. Nanjye rero ndamushaka, ndaje kugira ngo mubone. Rero naramubuze. Mubwira muguhe rero. Mama wanjye Ni wowe aramufasha, aramujyana, wowe sinzi ngo ntabwo yamujyanye mbyumva. he. Njye ndashaka umwana, ibyo niko njye ntabwo ndibuze kubyemera. Nese naje mu mikino? Cyuki, umuturanyije, mfite stress nyinshi nta nabara. Stress ziki? Ubyumve cyangwa Uwo mwana ni ubyihorere. wowe umufite na mama wawe, umwana ugomba kumuma rero. Ese Niba kunzanira utamumanga aho isukari? basi munyereke. Uzi agahinda mfite? Aho basi munyereke. Ariko uri sérieux, wanze kunyereka umwana? Oya, banza umbwire, nemere ngende na wanze kunyereka umwana? Oya, vugisha ukuri. Ariko se rebeshwa hano, usubize ko naje mu mikino hano. Imikino? Uri kuntera umujinya hejuru y'umwana wanjye nabuze? Hmm? Wamubuze ejo? Hejuru y'umwana wanjye, njyewe umwana wanjye maze Hejuru, hejuru, ejo, hejuru. Hejuru y'umwana wanjye nabuze, wowe uraza kuntera umujinya. Mbese umwana mukuru abura gute? Sobanurira uburyo ki umwana yabuze. Ngo mama wawe ngo yagize gute? Gira mama wawe azi hano, muzana. Mama wawe ari hehe? Reka mubwire. Mama wawe ari hehe? Mbabarira. Nyine mama wawe ari hehe? Ahubwo mama anakubonye cyangwa akamenya ko anageze hano, yakwikorera cyangwa akatwikorezanya akadutumura. Na mama wawe tukagenda. twivuganire, muzane hano. Ntabwo mama wanjye Anyereke muzana ahantu ngo umwana twivuganire, ahubwo munyereke mbabarira ahantu uve umwana. hano ugende atarakubona mu mahoro n'umutuzo n'umutima mwiza. Oya, njye Ugende. nshaka umwana, ntabwo napfa hano atabonye umwana. Nyine ko umwana ajyanye kuri mama wawe. Arakwikorera. Anyereke ahantu umwana wawe. Arakwikorera. Yamujyanye hehe? Bishoboka gute ko umuntu utagize ikintu ibyo ntabwo nabyemera. Urakangamira njye, urakangamira. Ntabwo nabyemera. Cyangwa njye wakagombye Umuntu kumukankamira. utarateye inda, ngenzanye indezo y'umwana, wambwiye ngo umwana ntawe uhari. Nta mwana uhari. Zana, zana. Ndakubwiye ngo Mubwire igendere. aze, zana mama wawe, zana Igendere. mama wawe aze. Uko agusanze hano arakwikorera kujugunya. Oya, ntabwo mbyemera, zana umwana. Mbaye nkuburiza. Uburira ndetse. Uwabereye. Uburira ndetse. Ndakuburiye, ikirakubaho cyose kandi ntunzanemo, ntunzanemo, ikikubaho cyose ubyirenge. Mani ibishinyiko byarangiye. Soni, ngo uraza ngo uzanye Ngaho indezo, uzanye mubwira iki? Mubwira aze. Igihe cyose gishize Mubwira uzanye aze. indezo. Mubwira aze mama wawe. N'ibyatakajwe byose se urabyishyura? Ndabyishyura. Urabyishyura? Ndabyishyura, icyo nshaka ni umwana. Ufite. Icyo ushaka cyose We, umwana wanjye yarabuze, naramubuze, tumukuve imbere.